Okay, nuko bimeze hanyuma nabwiye ko nibuze kwabwira ibintu bitanu byabereye hariya Paris bwafungurwaga ino mikino ya Jeux Olympiques mu kubera hariya mu gihugu cy'u Burundi gusa Kristo nago wabyishimiye bitewe n'amafoto cyangwa se acting babonyemo ibyo bintu bitanu nyine kukubwira muri aka kanya Niwe uri mukristo nyine ba hafi birasabwa kugira ngo byumve birangize ndavuga pundi tiri njya gusenga kesha na kesha n'umuntu nanyuze kuri church nsengera muvuye ku rukiko church yanjye So kimwe mu kintu cyaguzwe muri bwo harimo kuba acting nyine zifungura ibi birori bya Jeux Olympiques bagenda mubona n'amafoto uko byari bimeze mu bwo birori byafunga byo gutangiza ino mikino haje ifoto yo kwigana uburyo Yesu Kristo yari yicaranye n'intumwa ze harakwiye bwo hatangaga igabiro ryera rya nyuma icyo gihe bafashe abakobwa benshi bashyira kuri table imwe hanyuma bashyiraho umukobwa umwe munini ubyibushye bamushyiramo hagati urumva bamushyiramo hagati bamwambika n'ikamba basa naho nyine bacaga amazi yo foto yakozwe na Leonardo da Vinci no kuzino ira foto mwabonye ya Yesu nyine kumwe intumwa ze akora ryagahuru gera nyine se nari ibyo nyuma yakoze ubwo ibyo bakoze ryo byabaye nko kwigana yifuta cyangwa se mugira kwitesha agaciro niko abakristo babivuga niko babisobanura ibyo bikimara kuba rero ubwo yo acting ari maze gucamo uwitwa Elon Musk yagiye gucya kuri yagiye kuri X rwo rubuga yaguze arandika ati bingibi no gutesha agaciro abakristo cyangwa se ubukristo muri rusange cyane ko nawe yita ibintu mikino yari ahari so iyo foto rero muri buze no kubona iyo foto ubwo yari nyine uyibonye ukagiranya niyo njyo ya Yesu yicaranye n'intumwa ze urabona ko naho bitaniye ariko iki bakoze nuko bashizemo abo bagore bashyiramo undi munini hagati muri umugore wo kwerekana ko nyine ngari wa bayoboye ikindi kintu bakoze nuko hari kuri iyo table yari aho ngaho hari umugabo wari uhagazemo n'umunyabugeni hari mu Fransa yari yambaye kunari yambaye iki yari ahagaze hejuru yayo meza hanyuma uyu mugabo yambaye imbuto mu mutwe cyangwa se afite yakoze na kita nk'ikamba ry'imbuto yaryambaye mu mutwe hanyuma yisize amabara ubwanwa buje gusa umuhondo ikindi niko yari yambaye n'imbuto mu gatuza ibi ngibi bateguye iyi mikino bavuga ko ngibi ngibi bigaragaza cyangwa se bigaragaza ikirwa imana cyitwa Dionysus di ni kigirwa mana cy'abagereki no nguri ruhanda wabona bifite ibintu by'ubururu yego cy'abagereki ni cy'abagereki mu bagereki biziraga mu kigirwa mana cyane ngo gishushanya kigirwa mana cy'umuriro cy'intambara ikimbaraga bari bameze nk'abanyarwanda n'abanyarwanda buri abagiraga harya ni imana imwe gusa basengaga cyane bagiraga imana imwe rukumbe ariko bakagira itani ni y'abanyayisiraheli waza baza gutangaza amaboko ariko narwo ibyo ni abanyayisiraheli ni abanyarwanda binyine byabaga bitandukaniye okay tujya afite nakubwiraga ni yagiye urabona irafoto ari kuri radio ubwo ni ifoto iriho irani ya foto irafoto yakozwe na Leonardo da Vinci nakoze ira foto hanyuma ibi ngibi bakoze hasi nibyo bakoreye hariya riri pare aba bose bashize mu nabagore gusa isembrize iki se abantu bari kuri radio batayireba ira ya mbere ni ya Yesu nyine kumwe n'intumwa ze bakora abari kuri radio ubwo bari mu ntara z'imbere mu gihugu no hanze batori kuri YouTube ni foto ya mbere barayizi abemera mana ni Yesu ari hagati y'intumwa ze 12 bari gusangira se buracyagiye cyagiye ari bubambwe bari mu mutangi basangiraga bwa nyuma uyu mugi mugukura ibingiye mu nyibuka noneho iyo munsi yayo ni ifoto babyigana bigana Yesu ari gusangira n'intumwa ze urabona ko abantu bari kuri radio tugena ni neza abona ko umuntu ni hagati ni umugore bashizemo hagati usa naho abyibushye uko niwe bagiranyaga na Yesu ibyo kose bakoze hanyuma ikindi nakubwiraga nyine icyo kirimo abana bashizemo kuri rata table buriya hahise hazaho iki umunyabugeni w'umufaransa yayigize nyine yaje mu shusho y'icyo kirimo abana gisimboliza uburumbuke urumva urumbuje nyine bwo harimo kwe guhinga bakeza harimo icyo kirimo abana ngo iyo hakizizaga habaga hari ibikorwa binyine by'ubusambanyi ibintu nk'ibyo ngibyo uko nyine icyo kigomba kugira ikizwa bagira bajyaga imana nyinshi ubwo rero nacyo ubwo nyine nacyo cyari kiri aho ngaho reka bivuge gutyo muri iyo shusho yanyuza aho ngaho cyangwa se muri ibyo bikorwa byerekanwe aho ngaho iki ni ikintu cyaje gutungurana ni umugore ufashe umutwe mu ntoki uwo mutwe uri kuvuga n'umugore yambaye ikanzu y'umutuku bagenda bahindura amafoto amaze kubibona yambaye ikanzu y'umutuku hanyuma igihimba cye nta mutwe gifite umutwe ufashe mu ntoki umutwe ukagenda uririmba ibyo nabo bavuga bati se ibintu bihuriye n'imikino olympique kuki bahisemo kubikora muri ubu buryo ati ibi ni ibiki gusa bo abatubwiye ibi bikorwa bavuga ko ngo bashaka kwerekana Marie Antoinette
umwami kazi wa ni umwami kazi wa nyuma wa u France wa ni wa nyuma u France wabaye ubuzima bwira ha koko ni washaka kwerekana ayo ubuzima bwira mu kintu hanyuma ateke narahiyiza ariko byari hatari wongo ngo ni washaka kwerekana ikindi kintu cyatunguriye tatunguye abantu no kubona ifarashi y'Europe ifarashi y'Europe Yurupfu. Eh, sugenda na Bibiliya. Tsubira mu byahishuwe kuri gatandatu. Byahishuwe gatandatu. Biza kumungwa munane. Byahishuwe. Iwo ni buri hafi. Ubinsomere neza cyane. Gatandatu. Mhm. Umurongo kangahe? Ngo kwa munane. Eh, byahishuwe gatandatu umurongo wa munane uravuga ngo nuko ngiye ku nuko ngiye kubona mboni farashi y'igitare igajutse kandi uyicayeho yitwa rupfu kandi kuzimu aramukurikira nuko bahabwa ubutware bwa kimwe cya kane cy'isi ngo babicishe inkota ngo babicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mwisi nushaka kurekeraho ngaho ubwo bihuriye he n'iriya ubwo iyo foto bazi kwishyira mu muri ya mikino ubwo yari itangiye cyangwa se birori bitangiza hajemo iyo shusho iyo farasi isa gutyo nyine y'igitare ifite ijwi yijimye aha dore ngiyo sasa ubwo bari kuri radio tubasobanurire ni foto ni robo bakoze ariko nyine ishushanya mu bwoko bw'ifarashi urabona ko yijimye ariko urabona ko ifite amashusho ajya gusura umuri arimo urumuri kundi namwite Verine hanyuma ifarashi urimo kubona cyangwa se kwatarimo kuyibona iyo ngo ni igitare nyine niko bivuga muri Bibiliya yari imira agenda isa niza nyine muri iyo mikino bayerekana uyicayeho rero ntabwo bagaragara ntabwo bamwerekana ubona ko no kumufata atagaragara so abakiristu barayibonye bavuga bati iyi si ya flash yavuzwe mu byahishuwe ibyo barabihuza ati kuki mukora ibintu nk'ibi ngibi ikindi kintu cya nyuma ni shusho y'umugabo nyine wari mu bwato yipfutse mu maso ari kumwe n'abana batatu bakiri bato cyane ni amashusho bagiye bacishamo ibi ngibi bihuza n'amashusho cyangwa se n'ibyabaye mu myaka ya kera cyane bihuzwa n'umugabo witwa Jeffrey Epstein ngo uzwi ko afite ikirwa cyitwaga ngo ni ngo St James cyangwa se Virgin Island ahangaha ngo niho hagiye ngo abana bato bagiye kwacuruza nabwo iyo shusho nayo yagaragaye aho ngaho hanyuma abakristo babibonye baravuga bati gute mutinyuke ngo akora ibikorwa nk'ibi ngibi ku masaha muzika abana bakurikiye ino mikino hari n'abagiye kuri twitter bariramanta cyane gute mwagiye mukerekana amashusho nk'aya ngaya ya muzika abana bicaye atabana abanjye bareba birota abandi bati gute mwakoze ibintu nk'ibi ngibi harimo na minisitiri umwe hariya mu Butaliyani wavuze ko ibintu batabakwiye kuba babikora avuga ati gute twateye imikino twateye inkunga tunashyigikiye hazamo amashusho nk'aya ngaya atesha agaciro ubukristo ni anti na anti Christ. Hanyuma umwe mu bakoze ino mikino cyangwa se bari bayiyoboye n'uwitwa Anne Desmart n'uwitwa Thomas Jory uyu nguyu baravuze bati ibyo bakoze babikoze mu rwego rwo kwerekana ko nta muntu umwe ukwiriye guhezwa yaba wemera Kristo cyangwa utamwemera ngo usakwiye kugaragara hano bagahurira hamwe ngo ntagire usigara inyuma gusa basabye imbabazi nyine ku bantu byabangamiye uko byagenda kose ubugeni bw'umuntu afite igisobanuro cyabwo ariko hano no gupromotinga antikristo kuvuga ngo abantu bose afite icyo bavuga hari ibintu bitagomba kujya mu bemera imana by'umwihariko ariko uburayi buri kugenda butera umugongo cyane ibijyanye no gusenga kuko hari insengero zimwe zagurishijwe hari zahinduye mutubari hari ibihugu bimwe na bimwe burayi batakivuga imana bimise Byari iranagari Byari byanditse muri Bibiliya so ubwo nyine ni mpamvu kwakurikije ino mikino mwagiye mubona abakristu bari hirya no hino bamagana iyi mikino olympique byatewe n'ayo mashusho nyine bari bamaze kubona n'ahandi byavuye namaze iminsi mbikurikira nibaza impamvu kuko imikino irimo kuba nahise mbona abantu batangiye kwigaragambya ndavuga se byagenze tuki barimo kwigaragambya kumbe bamaze kubona ariya mashusho bari babonye mu itangizwa ry'iyi mikino ya Jeux Olympiques irimo kuba hariya i Paris ha ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye n'imikino izasiga byinshi ariko abanyarwanda bari b'abanyamakuru bagiye muri Jeux Olympiques nta nabyo siporo bariyo ko hari umukobwa witwa uba mu Bufaransa wigeze kumbwira ngo hari abanyarwanda ariko ngo gusobanukirwa biriya mikino ngo byarabananiye bya bintu bagenda hejuru za ski biriya bagenda za ski wayikurayo mu Rwanda rero urubura tugira none se arabagiye ba siporo nca ntabo ndumva nabo ntabwo inzu wagiyeyo mpese kuki muri showbiz ntabagiyeyo showbiz yajya gukora iki kuri kaguka varinga ntibigira mu cyaha harase ya si showbiz si entertainment biri
cyangwa turacyitinya ni kangahe nkwereza umunyamwe kuri show business muri Grammy cyangwa handi cyo duhora tubwira abahanzi cyatuvuga ngo imyidagaduro ngo abahanzi bajye ku Rwanda mpuzamahanga itangaza makuru yacu y'irokari ku kigo cya pressure ku bantu oya MJ byoroshye cyane none se kuba yajya yo Olympique nk'ubu tudafite abanyamakuru bikise None se nta content ziriyo keretse basubiye baje abindi binyamakuru ntibariyo bapi abasporo se bariyo wapi ntibariyo none se ubwo kugidushyira pressure ku bantu uye pressure is ngo babanga abahanzi ngo muza amahanga oya abahanzi bajyayo byoroshye cyane ku muhanzi yajyayo ndavuga ariko azaga nagomba kuba biteye isoni aho kugira ngo agiye umunyamakuru agiye umuhanzi nagomba ko biteye isoni kuba jeze olympic ishobora kuba ntihagira umunyamakuru imbere mu gihugu n'umujyayo tukaba turi kubavana ibintu bya bibisi na za sine kandi u Rwanda ruhagira yewe none se Rwanda yantuzi kijyayo ipari ijyayo ariko none se ahantu nuze sosiyete y'igihugu ijya urumva kuba umunyamakuru yagenda akamara y'ukwezi it's a big deal ibyo ntibirarenze tukajya tuvuga tuti nibura n'uko ikintu akurikira n'iki turamukotinga araduha amakuru aduha content every day si ngombwa ngajyayo and put pressure on artists to be international why kuki pressure ku bahanzi natwe aho yari kuba ibintu biratandukanye ntabwo bitandukanye gute se biratandukanye none se nyine gute none se si content nagira wo uzijya nayo hari imikino cyo n'icyangwa wewe umunyamakuru agira wo uzijya nayo sibyo Yo akuru cyakaye kikwisharijeho nyine ibyo nagira uzabyikorera none se kuko utaje bivuze ko wabwira umuhanzi ngo najeyo oya ibyo abahanzi ndimo ndakubwira ko kikwishira kuresha ku bahanzi ngo wabe international twese tutaba international wowe ukusha kubihuza none se kuki kujya hanga ari big deal kandi kujya hani mu Faransa muri jeux olympiques big deal mugiye se nako tutuye ni bukureyo none se kuki tubivuga tubisoma nuko nyine ari byabaye abibaye turi iyo urumva iki je bya koroja none se niba media company ivuga ati nje ndabona nta kintu ndi bukure yo gute wajye bireka yiki ikintu dufite cyo kubwira abanyarwanda oya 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 urumva guzi ibintu bidahura kutaje yo nibivuze ko utavuga ibyabereye kutaje yo nibivuze ko wabwira ukwiye kujya ngo ngashaka ko yajyayo ibyo byo ntago cyo mvuga se ko abatwumva banyumvise oya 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 bashobora no kumva bakakumva nabi hariho ndi wese bajya kukumva bakakumva nabi bakumva ibitari harabona kure baranyumvise narabibone ngaha nyumvise n'abandi none se ni gute uvuga ngo turashaka ko abanza ba international jeux olympiques uziko usibye kuvuga ngo world cup ukavuga wenda afcon ukavuga copa america ukavuga uziko ino olympique usanga ibindi bihugu abanyamakuru babukereye hari uyabereye ni london ubushize iriya umunyamakuru w'inyarwanda twagarutse agiyeyo ubushize yari inuza yari imikino ya cogama ni yacogama jeux olympique ni imikino minini venke ndabyumva tujye tubyumva nyine ikintu urimo kuvuga ni mu kwemera media yacirakeye ibyo bindi ntabwo nshaka kubyumva ariko bihakanye kwikenya ari uvuga ikintu nuko rero ibyo ntawe ubihakanye ahubwo ikintu urimo gushaka kubuhuza nabyo none se ntabwo ubona ko ariyo content tuwe na tureka of course iriyo ntaguzabura sibyo ntaguzabura cyane ko n'abanyarwanda bari bahagarariye igihugu bari na credit ahubwo ku rwego rw'igihugu kwitangazamakuru ry'igihugu ariko nyine ntabwo wabwira ngo kuba utagiye ngo ukabwira ngo umanzi unajyeyo gute tutayimubwira ngo kuba utajyaho ntabwo wabwira ngo umanzi nkajyeyo kubera ikiza wahe wumbwira niba bishoboye akajyayo cyangwa se akamenya uko bikorwa singuma ngo wowe ngo ube waragiyeyo nta mpamvu cyangwa nta hari ibikomeza uba uboshye oya mani oya mani ukitiranya ibintu bro akomeza bakora ishoramari ryo kujya i Nyamirambo gusa muravuga na karito ibyo muravuga na karito ibyo kujya mu nkiko